nyine mba mvuga ngo ndi iki kugira ngo uyu munsi Imana ice mu gihugu cy'u Rwanda ibone ko ari nge kwiriye kuba umubyeyi. Nyine ni ibintu byinshi mba nibutse, ariko ndabishimira Imana ko yemeye ko mba umubyeyi nanjye nkiri muto mu myaka 34 mfite, kuba mfite abana bangana gutya n'umugisha. Ni Vision TV nanone tubaha ikaze ku biganiro byacu. Inshuti zacu ziri mu Rwanda, inshuti ziri i Burundi, ziri Amerika, ziri Australia, abantu benshi bakunda kutuvugisha. Hari abantu b'inshuti zacu baca mu gikari bakatuvugisha, turabakunda cyane. Aho muri hose turabasuje kandi turabifuriza amahoro aturuka ku Mana. Kuri mikoro rero muri kumwe na Nkuruziza Theogene. Turabasaba ko muzajya mukora share ku biganiro tubageza, bari byiza. Buriya Vision TV dufite umwihariko, ntago dukunze gushaka cyane cyane abastari, nubwo rimwe na rimwe arabo duhura nabo tugasanga n'abastari, ariko dushaka ba bantu bari mu ibintu, bari aho hirya abantu benshi badakunda kumenya kandi bari mu Imana. Rero mujye mudufasha ibiganiro dushyizeho mu bisangiza abandi hirya no hino kugira ngo bikore umurimo w'Imana, kandi natwe bidufashe kugira ngo umurimo dukora urushaho kwaguka. Murabona rero turi kumwe n'abantu batatu beza cyane bakeye nkuko mubibona kuri kamera zacu. By'umwihariko reka tubwibutse abakurikiranye ibiganiro byacu, aba bantu mubona ku mpande havuyemo umuntu uri hagati, ari ikiganiro twagiranye nabo, tugirana ibiganiro byabo by'ubuhamya ndetse abantu barabikunze. Abana baciye mu buzima busa nkaho bugoye cyane, ariko uyu munsi bakaba bashima Imana. Rero nyuma yo kutuganiriza hari ikintu bagiye bahuriraho bose, twasanze bahuriye ku muntu mubona hagati yabo bita Mukaribia Pascazi, umuntu ushobora no kubazwi cyane kuri social media nk'umuntu wagiye ufata mikoro agahanura mu izina ry'Uwiteka, ariko uyu munsi rero turi kumwe nabo. Ndagira rero wenda ari n'abatabazi, icyambere babanze batwibwire. Reka duhere hano ibumoso bwanjye numve uko yitwa ndetse abadukurikirana bamumenye. Murakoze cyane. Amazina yanjye ni Nyiramana Laurence. Ni Mukaribia Pascazi, Imana iduhana umugisha. Amazina yanjye ni Florence Niringira, Imana iduhana umugisha. Rero uyu munsi tugiye kuganira namwe, ariko hari icyatumye tubahuza mwembi uko muri batatu. Turagira rero uyu munsi mutwibwire birenze iby'aya mazina, ubundi kuba muri batatu gutya bituruka kuki? Reka mbaze umubyeyi uri hagati yanyu. Imana ishimwe kuba turi batatu gutya. Ndi umubyeyi, aba n'abana Imana yashimye kumpa muri uyu mwaka, mu gihe twari turi muri COVID-19 kwezi kwa 4. Nyuma rero Imana yashimye ko tugira abana mu buryo bw'umwuka, kandi bakeneye ababyeyi, bakeneye ababarera. Rero ninjye muri ibi bihe Imana intije kubaho, ninjye ubaye ubafite, kandi binejeje umutima wanjye kubera yuko ijambo rirambwira ngo mwese barushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Ni Yesu wabivuze, ariko mu buryo bw'umubiri hari nubwo natwe tugira abo turuhukiraho, kandi natwe Imana ibishima ko hari abandi baturuhukiraho. Rero ni muri ubwo buryo aba bana nuko Yesu yabamaye, kandi ndabamushimira. Twagize amatsiko yuko twakora iki kiganiro, kuko aba bana twaraganiriye, ariko tubona bose bahurije ko bafite umuntu umwe babana nawe. Batubwira uko baje muri COVID, ariko turibaza tuti abantu muri iki gihe ntago byoroha, ndetse cyari igihe kitoroshye. Byagenze bite? Byatangiye bite ku buryo abantu babiri baza bagahurira iwawe? Byagenze bite? Nk'umukozi w'Imana uvuga ubutumwa hirya no hino, abantu banzi ko nkunda imisozi, kandi ni koko nigira kuri Yesu, kuko Yesu yakundaga
ubutayu, kwirerana n'Imana mbikunda cyane. Rero Florence yambonye ku musozi ndi jyenyine mvuga Imana, kuko ubundi nkunda gusenga jyenyine akenshi. Mvuga Imana, ambona rimwe, ambona kabiri, ariko bwa kabiri umwana ubona ko ashaka kunyegera, arananyegera n'uwo bari kumwe bazanye ku musozi mu bitare bya Mashyiga. Hanyuma umwana arambwira ati wanyemerera, hari icyo umutima wanjye nifuza kukubwira mu bantu bose nkunda kubona kuri uyu musozi. Umwana rero ndamubwira nti noneho kubera gahunda nyinshi ndimo gukora nihuta, reka dusenge Imana, hanyuma akira nimero yanjye, nzagaruka umunsi uyu n'uyu, nagira umunsi wo kujya ku musozi, hanyuma tuzaganira. Umwana turaganira mu buhamya, maze kumpa ubuhamya. Ubundi mu buzima bwanjye nakuze numva ntashobora kumvira umuntu ubusa, kandi nakuze numva ntashobora kumva ikibazo cy'umuntu ntari bugikemure. Ni ibintu numva bikunda gushoka umutima wanjye. Umwana arambwira ati ndifumvyi muri ubu buryo, amubuhamya nk'uko yabutanze kuri Vision TV. Numva arambwira ati mbabarira, nkubonye igihe kinini, ndumva nkeneye kukwita mama. Numva njyewe mbyakiriye gutyo, ariko burya hari igihe Imana ikubwira ibintu, ikakubwira ati uzaba mama w'amahanga, uzarera imfubyi, abo ubyaye n'abo utabyaye, nyine ukabifata gutyo, ariko ntabwo ubuze igihe isezerano rizasohorera. Ndamubwira ati rero mu buzima mbayemo n'umutwaro Imana yampaye, ntabwo sinzi ko byakunda, ariko njyewe ubwo numvise icyo Imana ishakaho, ariko nzabisaba umugabo tuganire, tumubwire dore ko nawe yakundaga imfubyi, hanyuma nabyakira tuzaguha igisubizo. Ubwo rero ni muri ubwo buryo naraje tubivugana n'umugabo, ndabimubwira, arambwira ati njyewe ikintu kiba muri urugo mfitiye ubwoba, nubwo ntagira akazi, ni inzara, ariko ibyo bazarya nanjye ibyo nzarya nawe azarya ibyo. Ariko niba umwana, abantu bose baba mu bitare bya Mashyiga ni benshi, abamama benshi bafite ubushobozi bwinshi, niba umwana atari bwamenye ibyawe akaba agusabye ko umubera umubyeyi, ndumva nta kibazo. Niba wumva sheri warera, ubwo nyine nta kibazo. Umwana rero tumuha karibu muri famiye, umwana araza, yego. Hanyuma ukwezi gutambutseho, ubwo we yaje mu kwezi kwa gatanu. Mu kwezi kwa gatandatu nako uyu we nawe Florence nawe Nyiramana nawe wabo ni mu Ngororero cyo kora sindabwiriza ubutumwa ngo mvuge ngo we hari ahandi yambonye, ariko nk'uko abantu bumvishe ubutumwa bwiwe cyangwa se n'ibindi ari buze kwivugira, urumva we nge yamenye nge ntaramumenya, byatangiriye mu mayerekwa y'inzozi, biramanuka biraza kugeza ubwo ambonye, kugeza ubwo ashakishije asenga Imana, abaza Imana uwo yabonye igihe azamubona neza kuri live. Igihe kigeze rero, urumva mu kwezi kwa kane nibwo nagiye kuri social media kuri Afrimax TV ngiye gutanga message yamanutse no mu buryo bw'ijambo ndetse n'ubuhanuzi. Nibwo umwana yaje kubona umuntu amwereka ishusho, ifoto, nk'uko wabwira abantu uti muze murebe ubutumwa. Sasa we aza kubona ko ari wa mama yabonye, aravuga ati uwo namaze igihe nshaka n'uyu nguyu. Yafashe nimero yanjye muri ubwo buryo ku buryo umwana no kumbona kugira ngo tuvugane, ndahamya ko haraciyemo igihe kinini, kuko kubera abantu icyo gihe nanjye bari benshi, nkabura uwo nitaba n'uwo ndeka. Ubwo nyine naje kugera igihe umwana ansaba nimero ya MTN, kuko yandikiye kuri WhatsApp biranga, nsaba Tigo ndayimuhereza yindi. Umwana turavugana, umwana asaba ko yaza kunsura. Icyo gihe nari mfite undi mwana wo muri famille wari wansuye, kubera nyine aho tuba bitewe n'ibyumba biba birimo. Ndamubwira tumushyitsi uhari, niyagenda tuzaguha karibu. Rero umwana yaraje, we
kugira ngo ambwire ko amaze kuma ubuhamya bwe bwose nibwo buryo kiyambwiye ati unyemereye twazagumana. Ubwo rero mbibwira umugabo buriya Byiringiro Gadi, Imana ije imuha umugisha, ni umugabo sinzi uko namuvuga ariko sinzi ariko umutima afite Imana izawumuhera umugisha. Nkunda kubitekerezaho kubera ko abazi ko kenshi na kenshi mu buhamya n'ubutumwa n'ijambo nuko yambonye, abazi ko nta bintu by'amarangamutima no kubeshya ngira. Narabimubwiye ndamubwira ni rero ikibi ni inzara, nitubona ibiryo tuzasangira n'abana. Ubwo rero nuko umwana nawe twamwakiriye, kandi koko mu buhamya bwabo nanjye niyumvise ko Imana imbwiye ngo nderera nzaguhemba. Rero ni muri ubwo buryo ki abana tubana, urumva abana biyongera kuri 4 mfite mbyaye, bakaba 6, hakiyongeraho na musengeneza wanjye tumaranye imyaka 6 maze kugira uru rugo. Urumva niwe urera abana bose navuze 4, niwe banderera n'abanagiye mwivuga butumwa, niwe muri famiye bamaye tubana. Mbese nawe ndamushimira Imana. Hanyuma rero tukaba turi umuryango w'abantu 9, mu minsi mike turaba turi 10. Rero nuko abana mbafite, ibindi byo barabindusha kubimenya kuko nibo bari ku mitima, kuri tere y'imitima yabo. Ubwo hari ikibitseyo, ariko mu buzima busanzwe mu buzima nagize nigeze mbabwira ko nakoze ubukwe ndi umufiyemere, ndi umukobwa wabyari wabo. Niba narakiriwe n'umugabo yari umusore atarigeze ajya mu gakungu k'abakobwa, numva nanjye uwangana namwakire. Hanyuma rero nukuri tubanye neza, n'abana beza, n'abarokore, n'abahanuzi. Mbese ntago nkivunika gusengera abantu. Ndumwe umuntu wese uduhaye ibyifuzo dushyira hasi aho nkababwira ati dore runaka twese turaterura, abiza atabizi. Dore ko abantu benshi ngiye mu gusengera abantu si ngombwa ko muha amakuru ko namusengeye, ko nagiye ku musozi. Ni ibintu biri muri nge n'Imana. Rero Florence na Laurence nabo bana Imana yanyongeye muri iki gihe kidasanzwe, gikomeye bene data, gikomeye. Ariko Imana ndumva nanjye yarashimye ko mu minyago nagira n'aba bana babonekamo. Imana iduhana umugisha. Rero wenda tutarinjira kuri bo, hari aho nageze mbona amarira araje. Nicyo warutekereje? Mbo nyene mu buzima nkunda kugira emotion. Iyo nkuruye ibintu ntari nzi ko nzashobora, kuko kukubwira ngo urere babiri bitewe n'ubuzima ubamo ntabwo biba byoroshye. Ariko nyene mba ntekereza nko mu bintu Imana yagiye imbwira, uzarera imfubyi, uzashingira. Ubundi narinzi ko ari ibintu bizaba mfite nk'imyaka nka 40, 50, mfite ubushobozi bunini, mfite ubushobozi buhagije. Nyene mba mvuga ngo ndi iki kugira ngo uyu munsi Imana ice mu gihugu cy'u Rwanda, ibone ko ari nge kwiriye kuba umubyeyi. Nyene ni ibintu byinshi mba nibutse, ariko ndabishimira Imana ko yemeye ko mba umubyeyi nanjye nkiri muto. Mu myaka 34 mfite, kuba mfite abana bangana gutya n'umugisha. Kandi ndashimira Imana ko yarebye mu babyeyi bose bo mu karere ka Rusizi, kuko niho mvuka, n'umugabo uvuka mu karere ka Kamonyi, ikaduhuza kugira ngo n'aba bana nzabakirire mu mujyi wa Kigali. Imana ishimwe. Rero reka twibutse abadukurikiye ko aba bantu turimo tuganira nabo, cyane cyane aba bakobwa bari kumwe na Mukaribiya, hari amateka bafite. Duhere kuri Laurence uri ibumoso bwanjye. Ushize yatubwiye ubuzima waciyemo bugoye bwo kuba utari ufite mama, ukagira papa, akagira ubwo ajya muri prison, ukaba mu buzima bugoye bwo kugenda mu miryango, wabaye mu bihuru,
wabaye mu buzima bwo gushaka abantu bashaka kugufata ku ngufu, ariko ndagira aka kanya ubwira abantu byagenze bite kugeza ubwo wagiraga icyifuzo cyo kuzabona mama, byari bimeze bite muri wowe kugeza ubwo uyu munsi wibona warahuye n'uwo ntabwo navuga ngo n'uwo wise mama, ni mama wawe kuko ubwo byavuye ku Mana. Byaje bite, wagiraga icyo cyifuzo mu buzima bwawe? Maze kwisanga nyine nta babyeyi mfite, na mama na papa nari mfite nyine nawe ntambere umubyeyi mwiza. Kuva maze gukura nyine nahoraga nsenga Imana nyibwira ngo izampe umubyeyi, nanjye izampe umubyeyi ku buryo nzajya mwiyumvamo nka mama, nkumva namubwira ikibazo cyanjye cyose, icyifuzo mfite cyose nkumva nakimubwira. Nkahora mbisengera nyine igihe kirekire cyane, nyine biratinda, ariko igihe kigeze nyine nza kuba ndi gusenga. Nyine nababwiye ko nkunda gusenga, naje kuba ndi gusenga nyine ndi mu masengesho y'iminsi 2, nza kurota inzozi nyine ndota ndi kubona uyu mubyeyi turi kumwe ari we mama. Mare kumubona nyine mubona gutyo mu nzozi, mare kumubona mbibwira abana ati ndose inzozi ndi kubona umubyeyi, ariko umubyeyi duhuriye mu nzira aradusuhuza gutyo gusa arigendera, ariko njye numva ndamwikundiye cyane, mpita numva amaraso yanjye naye birivanze, numva nyine ni umuntu niyumvishemo cyane. Ariko nyine nza kubabazwa mu nzozi nuko agiye nge akarenga ndi kumureba, ariko mbabazwa nuko agiye atampaye nimero ye. Mare kumurota gutyo nyine mubonye gutyo mu nzozi birarangira nyine, kuko nari ndi naha i Kigali, ayo masengesho nari ndi kuyasengera naha i Kigali naje gusura abantu. Ubwo nyine birangire mbibona gutyo mu nzozi, ariko ngomeza kubwira Imana ngo uriya mubyeyi, nyine ngomeza kwibutsa Imana izo nzozi, mvuga ati uriya mubyeyi koko nimba ariho, kubera ukuntu namukunze, nubishe yambere umubyeyi, nubishe ari umuntu nabwira ibintu ntigeze mbwira undi muntu wese ubonetse. Neyo nkajya mpora nsenga Imana nyibwira ngo izamfashe nzamubone amaso ku maso. Noneho rimwe igihe kimwe nyine nkiri naha i Kigali muri iyo minsi, turimo twitemberera nyine n'abandi bana, tuza gutega imodoka. Nyine muri kwa gutega imodoka, iyo modoka twateze yari irimo mama, ariko mu kuba yari arimo nyine icyo gihe naramubonye mu nzozi ntari namubona amaso ku maso. Noneho muri uko kumubona mu nzozi, ijwi rye adusuhuza numvishe ari ijwi ritandukanye n'ayandi majwi yose y'abandi ba mama cyangwa se y'abandi bantu. Numva ijwi rye nyine ni ijwi rimeze ukundi kuntu. Iryo jwi rero niryo ryatumaga mwibuka nkakomeza kumwumva mu matwi yanjye kuntu yavuze, nkumva ijwi rye nyine ritandukanye n'ayandi. Ubwo rero iyo modoka twari turimo, sinzi ukuntu nyine njyewe nari twari twicaye ku ntebe y'inyuma, noho wicaye ku ntebe y'imbere yacu. Noneho hashize akanya umuntu baramuhamagaye kuri telefone aritaba. Amaze kwitaba nyine numva ijwi rye, mpita numva rimeze nk'irya wa muntu narose mu nzozi. Noneho maze kuryumva mpita mbwira umwana twari turi kumwe, kuko uwo mwana ndota izo nzozi twari turi kumwe, ndamubwira ati uwo muntu uvugiye kuri telefone numvisha ameze nka wa mama narose turi muri ya masengesho. Ndamubwira ati mureke mpaguruke basi wenda murebe mu maso ndebe yuko ari we nabonye cyagiye mu nzozi. Noneho ndangije ndahaguruka nyine sinabona kuntu mureba mu maso, ariko imyenda yari yambaye mitanyifata isura. Noneho ndavuga ati wenda Imana nimfasha tugasohoka mu modoka, yamaze kuvugira kuri telefone ndamwaka nimero, cyangwa se ningira amahirwe tugasohokera rimwe, cyangwa se nge ngasohoka mbere ariko atakiri kuvugira kuri telefone ndamwaka nimero. Noneho nza kugira ibyago nyine, aho twari turaviramo tuvamo we arakomeza akagenda, noneho tumusiga mu modoka kandi akiri kuvugira kuri telefone. Noneho muri kwa gusohoka kwacu nyine twebwe tugiye, mpindukiza amaso kugira ngo murebe neza nyine, kugira ngo ubutane twongera guhura ntazamuyoberwa. Ubwo nyine ndamwitegereza, we ntabwo yabimenye, ariko ngiye kuko nari mwitayeho naramurebye neza, ndamwitegereza mu maso, imyenda yari yambaye nyine mpita mufata isura noneho neza atari mu nzozi. Turasohoka nyine tuva mu modoka, tugeze hanze mbwira abana ngo ngende kumva mbabaye kuba nsohotse uriya mubyeyi ntamwatse nimero kandi ari we nabonye cyagiye mu nzozi. Noneho umwana twari turi kumwe nyine arambwira ngo nimba ruriya ngewe ndamuzi. Noneho ndamubwira se, ndamubaza umuzi hehe, arambwira ngo uriya no umuvuga butumwa ngo kandi asengera mu Biryogo. Ariko arambwira ngo ziko ari umuvuga butumwa usengera mu Biryogo, ariko
ntabwo azi iwabo, nta nubwo arambwira ngo n'amazina ye ntago akunda kuyibuka, wari ko aramuzi. Noneho ndamubwira ati nimba uzi neza ko asengera mu Biryogo, ngewe uzambabarire ku cyumweru tuzateranire mu Biryogo turebe yuko tuzamubona. Noneho umwana arabinyemerera, amaze kubinyemerera ubwo hari ku wa kane nimba mbyibuka neza. Bigeze ku wa gatandatu umwana nyine yari yabyemeye, ariko byagera nyuma akajya arambwira ati dushobora kuzajya mu Biryogo, tuhagera tugasanga yagiye mu ivugabutumwa, kuko bavugabutumwa nk'abariya bakomeye bahora bagenda. Ndamubwira ati basi wenda nitugera tukanamubura tuzareba umuntu tumubaririze, kuko isura ye nayifashe, wenda tumwake nimero ye cyangwa se baturangire iwabo tuzamusangeyo. Umwana arabinyemerera arambwira ati nta kibazo tuzajyayo. Arangije rero bigeze ku wa gatandatu nijoro uwo mwana twari kuzana mu Biryogo ararwara, bucya ku cyumweru arwaye cyane, noneho si twaza mu Biryogo. Noneho bimare kutaza mu Biryogo rero bwari buke ku wa mbere, nongera nisubirira mu rugo nkuko nabivuze, mu rugo hari mu Ngororero. Ubwo rero igihe cyo gutaha nyine cyarageze, nsubira mu Ngororero, ariko ntaha nyine numva mbabaye cyane, numva nyine mfite agahinda ko mu mutima. Ndatekereza icyo gihe hari 2018. Rumva kuva 2018 nibwo namubonye ku isura, ni nabwo namurose mu nzozi hashize nk'iminsi mikeya, mubona n'amaso ku maso. Ubwo nyine natashye ntari navugana nawe, wenda ngo mubwirame nimero cyangwa se mubwire ko namukunze. Ubwo nyine bwarakeye ku wa mbere ntaha ntamubonye. Ubwo maze gutaha nyine ariko nkajya nkomeza gusenga mbwira Imana. Icyo gihe nta kindi cyifuzo ngewe nari mfite, nasengaga mbwira Imana ngo uriya mubyeyi nabonye uzambabarire, azambere umubyeyi. Noneho nyine nkajya mpora nsenga Imana, kuko nasengeye umubyeyi igihe kinini cyane, imyaka myinshi cyane nayisengaga nsengana umubabaro, nsengana n'agahinda, mbwira Imana ngo nabaye mu ngo nyinshi cyane zitandukanye, ariko nanjye uzamfashe, wenda uzampa umubyeyi nzisanzura. Ni mu ngo nyinshi nabayemo ntabwo nigeze ngira ubwisanzure ngo numve ko umubyeyi tubana cyangwa se umupapa tubana namubwira ibyanjye byose cyangwa se ikibazo cyose ngize ngo nkimubwire numve ko yanyumva. Ariko nyine mbonye mama numva ko ari umuntu nabwira ibyanjye kandi akanyumva. Rero nkomeza gusenga Imana nyibwira ngo izamfashe mbone nimero ye, basi wenda nzamubwire ko nkunda azanyange, ariko wenda narabimubwiye basi, cyangwa se wenda nubwo atanyemerera ko tubana ngo ambere umubyeyi, wenda azanyemerera ngiye nzajye musura kenshi. Nkomeza gusenga Imana rero, twaba twagiye gusenga nk'ahantu groupe twasenganaga, nkababwira ati hari umubyeyi nabonye numva ndamukunze, ariko nababajwe nuko nyine nabuze nimero ye, basi wenda mumfashe gusenga wenda nzabone nimero ye. Bakamumbaza nyine nkamubabwira, abantu bose tugiye gusengana mbisanzuyeho, nkababwira ati mubyeyi uyu n'uyu naramukunze, gusa byarangoye kubona nimero ye, mumfashe gusenga nzamubone. Ubwo rero bigera 2019 ntari namubona, nkajya ngaruka nyine nahi Kigali, tukatembera kenshi cyane nahaza Nyamirambo no mu Biryogo tukahaza, wenda ngo ndebe ko twamubona wenda, ariko nyine bikarangira ntamubonye. Nyine nkongera nkasubira mu Ngororero mbabaye cyane, ariko ngakomeza kubwira Imana ngo uzamfashe byibuze nzamubone, kuko bari bambwiye nyine ngo ni umuvugabutumwa ukomeye, kandi ku mateleviziyo hakundaga guca abavugabutumwa benshi, ariko sinkunde gufata nimero z'abantu. Ariko igihe cyarageze nyine ejo bundi 2020, ejo bundi mu kwa kane, agiye kuri Afirmagis TV agiye gutanga y'ubutumwa, nibwo nabonye nimero ye. Gutya dukunda gusenga nyine, tuba mu magroupe atandukanye, ku matelefone nyine dukunda gusengera ku matelefone, tukaba nyine mu magroupe agiye atandukanye ku midugudu, mu maparuwase n'ayandi yo hirya no hino. Noneho amaze gutanga ubutumwa kuri Afirmagis, ari umupapa umwe tubana ku muri groupe, turasengana ku mudugudu, ni n'umuterankunga wa korali yacu. Arangije nyine abona ubutumwa bwe kuri YouTube, arangije abwohereza kuri groupe. Amare kubwoherezaho nyine ndafungura ndabwumva, nkimara gufungura nkitangira kumva nyine umunyamakuru ari kumubaza, ari kumusubiza, mpita mbona ya shusho ye nabonye, mbona niwe mbonye, ariko mu kumubona nyine mbona yarahindutse, mbona yarananutse cyane. Uko namubonye gutya mu modoka angana kuri Afirmagis ntabwo nabonye, ngiye nabonye yarananutse cyane. Noneho mpita mbwira abana bo mu rugo,
na mere twabanaga bamubwira ati uyu mumama ndamuzi, noneho bahita bambwira ngo ntago bishoboka, ntabwo naba muzi muvuga butumwe ukomeye gutya ujya guhanurira kuri televiziyo waba umuzi hehe. Namubwira ati maze naranamukunze, noneho muri kwa kugira nge nyine barabimbwiraga nge nababwiraga ati ndamuzi kandi nimba mugira ngo ndanababeshya muzumva turi kuvugana kuri telefone. Ngo nyine nahise mbona nimero ye, ikiganiro cye ntabwo nakirangije, nge nahise mfata nimero ye ntari narangiza no kumva ubutumwa, mpita muhamagara ako kanya kugira ngo basi wenda numve ko yaba ari we cya nge namubonye mera nk'umuntu uri mu nzozi cyangwa se uri kurota. Mpita mfata nimero ye mbere yuko ndangiza ikiganiro cye, mpita nsohoka njya hanze, mbasiga bari kubyumva muri salo, ndasohoka njya hanze njya kumuhamagara. Maze kumuhamagara telefone yanga kuyifata, icamo yanga kuyifata, ndongera namuhamagaye ku kanya nk'inshuro zigera nko mu 10, telefone yanga kuyifata. Amaze kwanga kuyifata rero bamubonye kuri WhatsApp, mpita mwandikira ku kanya, nkimara kumwandikira ntiyansubiza, ndongera ndamwandikira nanone nijoro tugiye kuryama ntiyansubiza, mbese mwandikira kenshi cyane ariko ntiyansubiza. Maze kubona nimero ze ndavuga ati nta kibazo kuva nzibonye wenda igihe kizagera anyitabe, cyangwa se niyo nasubira Kigali atari yanyitaba nje byange bikunde tuzabonana nawe ngiye kujya nsenga Imana nyibwira ngo nyirizi nimero none ngenda shaka ko tuzavugana nkamwumva noneho turi kwivuganira kwijwi kurindi, atari kuvuga ngo namwumvishe kuri telefone ari kuvugana n'undi, cyangwa se atari kuvuga ngo naramurose mu nzozi. Ngiye nyimara kubona nimero ye nyine urumva urukundo rwahise rwiyongera, ndavuga namuhamagara nyine atamfata nkumva ndababaye cyane, agahinda kakanyica, avuga ati kubera icyo atanyitaba, nyine ngavuga ati wenda abari gusenga cyangwa se abayagiye mu ivuga butumwa, nyine bwa nahise numva ko ahora ku mateleviziyo atandukanye, ndavuga ati wenda igihe nicyagera wenda azanyitaba. Noneho bikajya binshanga nkavuga se kuki umuntu muhamagara atanzi, yanasanga namuhamagaye wenda ntambipe ngo ngiye nongere mwihamagarire kuri WhatsApp ntansubize, ari nge bakoresheje amamega yanjye, amafaranga ari nge wiguriye wiguriye amayinite, mbese nyine nkabyibaza cyane. Reka icyo kibazo tukibaze umukozi w'Imana. Ese nuko mwaciye abantu amazi bigenda bite ku cyana saa sita nuko bimeze, bon appétit, uryoherwe mama naragukunze, nimugoroba ni message 3 ku munsi. Yabagize promotion rero tukavugana ho ukumva mbese yabonekewe, ariko ndabishimira Imana pe, ntabwo yigeze arambirwa mu misi yose, yabashije kubanza kunshaka ngo ambure, mbese yaratitirije nkuko nanjye ntitiriza shaka Imana. Yego rero turi kuvuga ibingi batari kugira ngo twerekane icyo kuboko kw'ibumoso kwakoze, ahubwo no kugira ngo ari abantu bari mu cyiciro cya ba Laurence na Florence bigireho ko Imana ifite ububasha bwo gutanga ababyeyi ku batabafite, ndetse ari n'abandi bakiriye abana muri ubu buryo bamenye ko aba ari umugambi w'Imana. Reka rero dukomeze na Laurence atubwire, hari aho warugejeje uri kwandika za message, uri kugira gute, turashaka abantu benshi bategereje ngo Laurence yaje kugera mu rugo rwa Mukaribiyati. Ko nahageze rero nyine uko twakomeje kujya tugenda tuvugana, nagiye musaba kenshi nyine nkamusaba ko yanyemerera nkazamusura, akambwira ngo afite abashyitsi, akambwira ngo nibagenda azambwira, kenshi nyine nkajya mbimusaba, igihe cyagera nyine akambwira ngo ntabwo bikunze, nyine nkakomeza nkabyihangana, ariko nkabwira Imana ngo Mana uzamfashe nzagere mu rugo rw'uriya mubyeyi. Ariko nyine mu buzima bwanjye nkajya mutinya, nyine nkumva n'umuntu nakwisanzura, ariko nkumva ko kwinjira nyine muri giwe ari ibintu bigoye bitoroshye, ariko nkavuga ati kubera Imana nzahinjira. Rero nyine igihe cyarageze arabyemera, arambwira ngo nta kibazo nzamusure, najye nyine numva ni ibintu binshimishije. Ariko mbere yuko nza nyine nahoraga musengera kenshi cyane, kubera urukundo namukundaga, mu isengesho ryose nasengaga namushyiragamo, navuga ati Mana uriya mubyeyi ujye umurengera, ujye umugirira gutya. Rimwe na rimwe nyine n'Imana ikajya imunyereka mu nzozi y'ibintu bitandukanye, ariko simbimubwire kuri telefone, nkumva ko nzabimubwira nyine turi kurebana. Igihe cyarageze rero nyine ndaza, mare kuhagera nyine baranyakira, baranyishimira, nanjye ndabishimira. Nyine muri kwa kuhagera nyine naje nyine inje kubasura, numva ko nyine nzahita ngenda, ariko nza ndi kubwira Imana ngo Mana numfasha basi
uriya mubyeyi akankunda nk'uko namukunze, kuko mu kumwandikira najyaga mubwira ngo nkukunda nk'uko nari gukunda mama iyo mugira, nkakubaha nk'uko nari kubaha mukuru wanjye w'umukobwa iyo nza kumugira. Noneho nkajya mubaza ati basi nyemerera umbwire muri kimwe muri ibyo ngibyo ari ukumbera mama no kumbera mukuru wanjye, uzambera iki muri ibyo? Ndabyukugegera nari nabimwandikiye, nabyanditse kenshi, ariko aho yansubije ni kuri SMS isanzwe, arambwira ngo icyo nzashaka azambera icyo ngicyo. Ngo nyine nahise muhamagara, arambwira ngo namubajije ibibazo bikomeye, ariko arangije arambwira ngo nimubwire hagati muri ibyo icyo nshaka ko azambera cyo. Ndambwira ngo ngewe ndashaka ko uzambera umubyeyi, nanjye nkakubera umwana, kandi nkakubera umwana mwiza, nanjye ukambera mama najya nisanzuraho. Arambwira ati nta kibazo, nzakubera mama. Ngo nyine naje nyine yarabyemeye ko azambera mama, ariko nza nyine ntazi ko ngiye nzahaguma ngo mpamare iki gihe cyose mamaze. Mpageze rero baranyishimira, nanjye ndabishimira, baranyakira, kugeza ubu ngubu nyine turabanye, kandi uko namukundaga n'ubundi niko nakomeje kumukunda. Uko namwandikiraga kuri WhatsApp tutari kumwe, n'ubu niko mwandikira, kenshi mubwira ko mukunda, mu magambo menshi mvuga mpora mubwira ko mukunda, kandi n'ukuri ndamukunda. Ufite ahantu wari uvuye mbere yo kuza hano, mwari mufitanye amateka ki? Bari bagufashe neza? Mwari mubanye neza? Wabasezeye neza? Byo byagenze bite? Twari tubanye neza, ni kwa tante, ni kwa murumuna wa mama nabaga, twari tubanye neza. Rero hashize iminsi nyine maze kugera hano, narabahamagaye nyine bahereza mama, nyine nahamagaye mere muhereza mama, baravugana. Ubwo nyine mu kuvugana ibyo bavuganye ni mama ubizi, ariko nyine namubwiye ngo kubera ko nahoraga mbabwira ko nyine uyu mumama namukunze, kandi namukunze cyane, nkimara kuhagera bakajya bahamagara bambaza se bimeze bite, ese nta kibazo ujya ugira? Nkababwira ati nta kibazo na gikeya njya ngira mu buzima bwanjye. Ko rero mu buzima nakundaga kurwara umutwe kenshi, nahagera bakambaza ati ese wa mutwe warwaraga bimeze gute, ese uraburwara ntugire ikibazo? Nkababwira ati rwose mfite ababyeyi beza banyitaho, nta kibazo njya ngira. Rero igihe cyarageze nyine ndabahamagara kugira ngo na mama amenye ko hari aho navuye kandi nkava neza nta kibazo dufitanye. Ndamuhamagara nyine nawe baravugana. Uyu munsi umuryango wa Laurence muvugana iki? Nta kibazo kirimo? Mary wiwe naramuhamagaye, njye namwihamagariye ndamwibwira. Urumva nawe yarasanzwe anzi kuri social media, ariko atarumva ijwi ryanjye kuri telefone yiwe. Turaganira nk'ababyeyi, arangije arambwira ati rwose umwana natangajwe n'ukuntu akwita mama, nge atarabigeze abinyita, ati ntago mbyumva cyane, ati ntago mbikurura, atariko mu by'ukuri mbese ni nkaho yambwiye bati fata umwana urera umwana, ahasigaye ibindi byose ubwo iby'Imana izagenda ikora turaye nyine bajye babimenya. Ubwo rero nibwo buryo ki umwana turi kumwe, umuryango we ubizi, kandi mu by'ukuri nk'uko yabivuze, ikibazo yakundaga kugira ageze hano mu rugo, ubona hari ibintu byahindutse ku buzima bwiwe, mu buryo bw'uburwayi, mu buryo bwo kurwara umutwe se n'ibindi byose yagiraga, kuko urumva mukurikirana umunsi ku munsi, yaba arwaye nkaba nzi yuko nyine nk'uko Imana yambwiye ngo nyirerere mba ndi no ku kazi kumusengera, kuko yakundaga kugira umutwe ukomeye cyane. Ubwo rero ngewe ndashimira Imana, nshimirana na tante wiwe, kuko nawe mu by'ukuri yarambwiye ati Laurence mufate umurere umubere mama nk'uko yabitubwiraga tutarakumenya, ati mbese nta kibazo muri famiye. Ego rero Imana ishimwe cyane kuba warakire Laurence, ariko iburyo bwanjye turahabona na Florence, ni n'amazina ajya gusa sinzi uko byapanzwe. Florence, wowe wakunze ute, wabengutse ute uyu mumama mu bamama benshi, byagenze bite? Murakoze, bisengeye birandenga, ariko nk'uko mwumvishije ubuhamya bwanjye, iwacu twari dufite urubingo runini cyane ruri mu murima munini, najyaga njya kwicaramo nijoro nkaryamamo ndi gusengera umubyeyi. Ikintu nasengeraga cya mbere ni ukunega amatwi kandi nkazagira umubyeyi unyumva. Narabisengeye imyaka 15,
umusaza twabanaga yaba adahari nkasubira muri rwa rubingo nkajya gusengera umubyeyi wanjye. bibaho ngaho mbisengera, ariko umusaza twabanaga akambwira ngo rimwe na rimwe ko najya nkubona mu nzu uburi hehe, nkamubwira nti manibereye mu rubingo. Rimwe na rimwe nyine nkuko mwabyumvishije nkaba ndi kumwe n'imbwa nyine ndi kwisengera umubyeyi wanjye, ari we ndi gusengera. Ndabisengera biragatandatu none nsengera umubyeyi n'umusaza atarafungurwa kugeza nka 2017 nsengera umubyeyi. Igihe cyarageze ariko bajyaga bambwira amateka ya mama kuntu yajyaga afasha abantu n'impuhwe yagiraga, avuga ni basi umubyeyi Imana azaba afite ibintu bimeze gutya mama yajyaga akora. Ibyo ndabisengera. Igihe cyarageze njya gusenga nyine ahantu twasengeraga ku misozi, nawe ari gusenga wenyine ahantu mu rutare. Noneho ndangije nza kuza kubona nyine uyu mumama ari gusenga wenyine. None numva asenga isengesho, numva umutima wanjye umwerekejeho, numva nasengana nawe. None ndangije mbwira uwo mwana, ndamubwira ni mbabarira ndakwinginze umubare tujye gusengana n'uriya mubyeyi. Arambwira ati ntabwo byakunda, yaje gusenga wenyine, yicaye wenyine, natwe twaje twenyine, reka asenge wenyine natwe dusenge twenyine. Ndamubwira ntabwo bishoboka, tudasengana ndataha, ntabwo byavamo. Umwana nyine atangira gushidikanya, atangira kubyanga. Kubw'amahirwe nyine turagenda turamusanga, dusanga ari gusenga, arimo gusengera abantu. Nanjye ndicara ngaha ku gitare nyine mutegereje kugira ngo basi wenda arangize isengesho, basi wenda murebe no mu maso. Mbona aracyakomeje, ubw'amahirwe mbona asoje gusenga, nanjye mpita nsenga. Ndasenga isengesho, maze gusenga isengesho nyine birangira n'umwuka w'Imana amukoreyemo nyine araduhanurira. Maze kuduhanurira nyuma tuganiraho nyine dusoje, ndamubwira ni wanyemerera ukampa nimero. Nyine nkumva nukumubwira ku munwa gusa, nkumva wenda ntari bubikore. Noneho umwana arangije arambwira ati sundi uriya muntu uraduha nimero. Arambwira mama nanjye namukunze. Arangije mbona kugamirwe, mbona nimero arayimaye, n'umwana nawe ndangije ndayimuha. Turangije turataha. Ngeze mu rugo ariko tukiri aho ngaho turi mu modoka dutaga, uko yataga i Kigali nanjye nahi wacu. Ndangije turi mu modoka, ngo umutima wanjye ngumva namubwira yuko mukunda, ngumva kumubwira ko namukunze, ngumva mbese ariko gusa nibimubwira ntari bubyumve, kuko namaze igihe kinini nsengera umubyeyi, ngumva wenda ntawe ntazanyumva. Gusa nagira amahirwe mbere yuko nagira amahirwe, amaraso yanjye na amaraso yakunzwe. Nakunze gusenga n'abamama benshi, nakunze kubana n'abantu, ariko mu buzima bwanjye nabonye umuntu nkunda, nkumva ndamukunze mye, ngumva umutima wanjye mwerekejeho. Nanjye sinzi uko byaje. Ndangije ndataha ngera mu rugo. Ubwo n'ahantu nabaga nk'uko ubuhamya bwanjye bumeze, n'ahantu nabaga ngeze mu rugo. Ndangije mbwira umwana twabanaga muri urwo rugo, ndamubwira ni mbabarira ungurira amayinite, hari umama nabonye, muhamagare mubaze basi ko yagezeyo. Ntangira kumwita mama, ntangira kumubwira nta wundi muntu ndabibwira. Arambwira ndamubaza ni se wagezeyo? Arambwira yagezeyo. None ngajya nkomeza kumuhamagara, uwo mwana nakambwira ati bitewe n'ukuntu wakunze uwo mubyeyi ngiye kujya ngugurira amayinite buri munsi. Akangurira amayinite, akangurira amayinite kugira ngo munde muhamagare. Nkamuhamagara akaga gufata telefone. Ubwo mu gitondo nkamuhamagara, tugiye guhinga, saa sita nkamuhamagara. Naramuhamagaraga telefone nayifate. Nakundaga kurwara mu nda, nakundaga kurwara cyane mu nda bikabije. None nkamuhamagara ngavuga ni basi wenda uyu mama naramuka nsengeye basi wenda mu ndange haroro. Ariko namusengera akambwira ati namugana insengera, akambwira ati hoya ntabwo nagusengera, ufite impano nawe muri wowe, ati sengera. Namugana ni wowe nshaka, ati hoya, ati we ntabwo nagusengera, n'Imana ikurimo ngo ngusengere. Nyine ngumva ndababaye cyane, suko natari nzi gusenga, ariko basi nkumva ijwi rye basi ari no kunsengera, kuko kuntu yasengaga mu bitare numvaga mukunze cyane, numva umutima wanjye wose umwerekejeho. Birabaye gutyo nyine nkajya muhamagara akanga kunyitaba, nkamubwira ko mukunda. Nyine wenda nkumva ngiye wumva sabyumva, nkumva nyine mbese nanyitayeho. Igihe cyarageze nyine muri urwo rugo nabagamo, byabaye ngombwa yuko njya gusura umufamiliye i Bugesera. Itante wanjye ni muri umuntu uvimwe na mama wanjye, ndaje njya kumusura. Njyayo ubwo ngubwo nyine tukivugana n'ingo nkajya mwandikira, njye na WhatsApp nagiraga, namwandikiraga message zisanzwe, nkamubwira ndagukunda. Ariko ngiye nkumva nyine ni ibintu by'umuhango, nyine nkumva sanyumva, ntabwo nisubundi nta kuko njye twahuye yambaye neza.
yambaye ikote ryiza rwose rihenze, yambaye agakanzu keza, mbese yiteze neza, nkumva ni wa mumanye no musirimu, nkumva nyine gusa nasenganye n'abamama benshi mu bitaro bya Mashyiga, abapasiteri twagiye dusengana mu bitare, ariko sinzi impamvu umutima wanjye wamwerekejeho. Ubwo nyine ndi Bugesera aho ngaho bajyaga babona amata buri gitondo, nkajya nkura igiceri cyo kugura amanita kugira ngo ndamuvugishe. Nta mafaranga nabonaga habe n'icumi nagura, ariko bari bazi yuko niba ngiye kugura amata ngomba gufata igiceri cy'ijana, nkagomba kumuhamagara. Namuhamagara naguze pake akanga kunyitaba. Ubwo wenda kubw'amahirwe y'Imana akanyita bakamubwira ati nkuhaye randevu ku wa gatanu cyangwa ku wa kabiri, bikarangira nabwo yanze kumvugisha. Pake yanjye uko bayitwaye, avuga ni base nkayarindira, nkavuga ni wowe wenyine ngomba kuyahamagaza, nta wundi ngomba kuyahamagaza, bikarangira atanyitabye. Umunsi umwe nyine nkajya ndyama nyine ndi kumubona mu nzozi, najyaga mubona mu nzozi nyine ndi kubona ari kumbwira ngo sigara aho ngaho ucunga ubu bugari, nanjye nyine ngiye kubagara ubunyobwa. Nkibaza uyu mama kwanzamo cyane ni ukubera iki? Nyine nanjye nkabitekerezaho, nkavuga ariko wasanga nyine ari babandi bose n'ubundi ntumvaga nanjye nabishyikira yuko nanjye yanzira mu buzi, cyangwa se na basi wenda namubona no mu nzozi nkumva ko wenda ari kunyumva, cyangwa se ko wenda yambwira n'ibyo byose yarimo kumbwira mu nzozi. Umunsi umwe nanone nkamubona, ndi kumubona turi kujyana gusenga, mfite Bibiliya, mfite akabage turi kugenda, ubundi nkamubona ndi kumwe n'abana yansize kuri, ubundi nkamubona ari kumva ngo nsengera abantu, nyine nkumva sindi kubyumva. Birangira noneho Imana ndi gusenga, Imana irambwira ngo nimubwira asenga amasengesho y'iminsi 2. Ndaje ndamwereje ndamubwira bitewe n'urukundo mukunda, aya masengesho ngomba kugufasha gusenga. Ndabimubwira arabyumva, aravuga ati n'ubu nayo mfite amasengesho n'ubundi ngomba kuyasenga, namubwira nanjye ngomba kugufasha. Ubwo arayasenga nanjye ndasenga, sinzi namubwiye ndagufasha, wenda nkavuga ni wenda asanga ari babana b'iki gihe, wenda wasanga atari bunamfashe, ariko ndangije ndabyandika turasenga. Tumaze gusenga noneho mu nzozi, noneho sasa nkamubona neza turi kumwe neza, yansize noneho ze muri amasengesho nkabibona, ndi kumuhamagara mama Yesu Kristo, nkabibona neza muri aya masengesho. Wenda wasanga aya masengesho Imana yarambwiye ngasenge ari ukugira ngo se wenda nanjye imwereye ko nanjye wenda ndi umwana akambira umubyeyi. Amasengesho ndangije ndayakora, nawe turangiza namuganiriza ko nagufashije gukora amasengesho, arabyikiriza, ariko nkumva nyine ikwakundi. Noneho ndangije ari umukobwa twari duturanye Bugesera, namubwiye ni hari umumama nakunze kandi nzi neza ko ufite touch, nyemerera umbabarire umusacinga umurebe, nurangiza uzambwire nzazindeba ikiganiro cye. Kuva aho ngaho i Bugesera kugera aho ngaho umukobwa yabaga n'urugendo runini, rugendo runini cyane. Nararangije maze kuko nareraga umwana aho hantu kuri mwene wacu, bonye baje ndaje nsabaga bushye ndababwira ni mwambabariye kari umuntu ngiye gusura. Baje barambwira ati se no wenda bababwira, baje bamaga bushye ndagenda. Nkuru urugendo kugira ari uyu nguyu ngiye kureba, nkamureba basi wenda kunabwiriza, nkamureba basi wenda ishusho nabonaga cyagiye ko ari, nkamureba mu nzozi kariwe. Yesu we, ndangije nsanganiwe, numva iyo telefone nayigumana, na telefone mfite wenda basi wenda ngomeze wenda murebe. Birangira nyine murebye umutima wanjye uranezera. Umukobwa arangije arambwira ati bese wishimye? Ndamubwira ndishimye, ariko byaba byiza ko telefone yineza. Ambwira ati ntago nayigutiza kuko mu gitondo ndayikora n'akazi, ndejyana mu kazi. Ndamubwira nta kibazo nyine reka nahe nta kundi. Ndangije nanjye ndataha, gusa nyine nkajya ngomeza nkamuhamagara. Ikintu cyambabazaga mu buzima kikambabaza nukuntu nabaga nibye igiceri cy'ijana nukuki, ubwo nabambwira ngo njye kugura amata ya 200, rimwe na rimwe ngikopesha kugira ngo nde muhamagare, amayinite yanjye bakatwara ubusana ntamvugisha. Icyo kintu cyarambabaza, nkagenda nkarira, nkatekerezaga kuntu aba mama benshi bagiye batambuka imbere yanjye, abakobwa benshi twagiye turimbana muri korali bakuze, nta muntu ugize ntiyumvamo nkawe. Nkunda kuvuga ni iyaba ari umusore nakunze gutya, ubu ngubu Florence sinzi ukuntu mba meze, ariko namukunze urukundo, sinzi nanjye ubwanjye nanjye rwarantangaje. Reka nawe asaba imbabazi kuko yarakubabaje muri icyo gihe atagiye kwitaba. Kuki utitabaga abana b'Imana? nta gwireguzo ndi bugire, ariko umwana maze kumbwira ngo ubundi mu buzima bwanjye ntabwo nzasengera umuntu kuri telefone gutya umpamagaye ko risanzwe. Kuri WhatsApp nabikora, ariko bisanzwe gutya kundi Imana yarambujije. Ubwo rero kandi nkaba nari niyizeye ko nk'umukozi w'Imana
nawe ashobora kuzamura isengesho bigakunda. Ariko mu by'ukuri nyine umwana amaje kuza nibwo namusobanuriye, kuko hari ibyo numvaga ntari bumubwire ngabyumve. Nyuma yaho nyine twaje kwicara nyine umwana ambwiye, kuko nababwiye ngo kumbwira ngo urankunda kubikurura bintwara igihe kumbwira ko unkunda, kuko bitewe n'ubuzima bwanjye mba naranyuzemo, umuntu kumbwira ngo arankunda mba numva ari ibintu binsaba kwicara. Kubera iki? Ni impamvu ki? Barunaka tuva indimwe kuki batankunze, uyakankunda nyine bikantwara igihe kirekire kuhita umbwira ngo urankunda. Nyine ushobora no kubona ubimbwiye nkarira, kabona n'ikintu kwakira, mbese sinzi uko njye nyumva, kuko mpita nkurura ijambo Yesu yigeze abwira Petero ngo Petero urankunda. Petero nyine nawe asubiza ibye, ariko mu by'ukuri nyuma yaho mu bimenyetso byagiye bigaragaza ko Petero atakundaga Yesu. Nyine umunwa wihuta kuvuga, ariko umutima niwongeye mpita mvuga ni buriya se ku mutima koko Imana nibyo, bikangora. Hanyuma nk'uko nabivuze, abana twariyunze mbasobanuriye, mberetse n'abantu musengera, mberetse na registre nirirwa nandikamo ibyifuzo by'abantu. Abana nabo baza gusanga atari uko birengagiza kubera yuko mbanga, ahubwo basanze akazi kambanye kenshi. Ariko twariyunze rwose, twarabikemuye amajoro atandukanye. Uyu nahuye n'ijoro ryiwe turararana ijoro anamubuhamya, uyu nawe twarararanye ijoro amubuhamya. Ndumva beze twese twarayiturira amajoro yose, ariko ndumva kugeza uyu munsi twariyunze, ntago twabona tutiyunze. Byiza cyane. Ndagira ngo wenda uyu munsi ataba hari ugifite akantu avuga ati ariko buryo cyajya baramaje. Imana ishimwe ko mwiyunze. Rero abakunzi ba Vision TV, uwo turi kuganira ni Florence, uwatanze ubuhamya avuga ko yabaze igihe kinini, nawe nta babyeyi yagiraga, ariko yabanaga na sekuru, aba mu buzima bukomeye, babaye mu nzu yari twikiriwe n'igiti cy'isombe nk'uko abivuga mu buhamya bwe, aho yanyagirwaga, aba mu buzima bw'inzara, batungwa n'amafuku, ibintu byinshi cyane. Ubuhamya bwe buri kuri Vision TV, ariko turimo turaganira ari kumwe n'umubyeyi Imana yamuhaye. Turagira tumenye byagenze bite kugira uze kwinjira noneho mu rugo rwa wa mubyeyi wawe, ube urahageze, byagenze bite? Murakoze cyane. ije arambwira ngo wazaje iwanyu. Atekereza ngavuga ni se iwacu nyine, nanjye shima Imana kuko ambwiye iryo jambo ngo wazaje iwanyu. Ndavuga ni se wenda wasanga ambwira ngo nzazi we, ariko ngatekereza ngo umama ni umusirimu, namutekerezaga base nzajya hehe, cyangwa se ni kwa kubi nabaye mu ngo nyinshi wenda akazanjye mu bandi mama b'inshuti ze, nyine simbyitaho cyane. Aje arambwira ati ni ukuri uzazi. Nanjye bitaye n'inzozi naragiye mbona, ndavuga nuko biri kose wasanga ari ukuntu Imana yabigenjeje ikamuhaye umutima, noneho akaba agiye kunyumva, nkaba ngiye kujya mubona. Ndaje ndamubwira ni ntago nakiyobora ngiye gusenga. Nakoze amasengesho y'iminsi 2. Ndangije mama ari mu koka w'inshuti yanjye, natwe duturanye aho ngaho Ibugesera, n'undi mama w'iwacu. Ndaje ndamubwira ni mumfashe, mfite urugendo, mumfashe dusenge, mumva nshaka kuzabana n'umumama nakunze nababwiye. Aje banga ati natwe tugiye kugufasha gusenga, kuko kuntu wakunze uraho mama ntago bivuga. Imana ni ikwemerera ugomba kuzagenda, kandi natakwemerera uzihangana. Namubwira ntago Imana yabyanga. Turasenga nyine, ndamubwira ni igisubizo nyine Imana izama, ko nyine nicyo ngicyo. Ndangije nyine ndasenga, kubw'amahirwe y'Imana biremera nyine, twemererwa n'umunsi ko ngomba kuza. Nawe arangije nyine arambwira ati ni karibu uzazi. Ubwo arangije umunsi ndabipanga, naho ngaho nababwira, nawe ndabibabwira, umusaza nawe ndabibabwira, bose ndabibabwira, mbabwira aho ngiye, bose barabyumva. Noneho ikintu cyanangaje mu buzima, nkumva ndanamukunze cyane, kugeza n'isaha n'ubwo banumva sinzi, ari ukuntu wenda umuntu avuga ati nta kwitura iki se, cyangwa se naguha iki, gusa nyine mba numva ntacyo mfite, ariko ari kondisiyo ke nyine wenda umuntu afite agomba kugenderaho. Ubwo ngubwo tumaze kuvugana yarambwiye ngo ni intege
imodoka ingizangananga ariko nkumva ko umukozi wenda akaza kandeba nkumva ntiyakikora akaza kundeba ngewe yabwira se baba abantu se ngo genda urebe uriya mwana ariko nashimye Imana numva ko ari umubyeyi wanjye koko nyakuri yaraje n'amaguru n'abandi bana bazanye baje kundeba ndavuga ni Imana n'iki ngiki kiramaze kubaje n'amaguru basi akabaje kundeba iwe numva nshimye Imana kuko atemeye ko umukozi aza kundeba se cyangwa se undi muntu aza kuza kundeba arizana ubwe n'abandi bana baza kuza kundeba banyakira neza bantwaza igikapu neza ndavuga nawe uko biri kose Imana irahahana turaje turamanuka nyine turaza nuko nguko nyine nza mu rugo rwe kubw'amahirwe y'Imana nsanga banasenze nanjye nsengaho ariko nk'uko mwumvishije ubuhamya bwanjye naje ngiye mu gihe kitoroshye cya covid ikintu nshimiye Imana n'ukuntu umutwari we ari we dadi wanjye yanyakiriye mu buzima butari bworoshye nta kazi afite aremera aranyakira aravuga ati uko biri kose umwana icyo nzajya iki ngiki ubuzima nzabayeho nazajya atitaye ku cyari cyo arangije aranyakira nabishimiye Imana kuba yaranyakiriye dadi nta kazi afite mera nyakira mu buzima butoroshye mbese numva nshimye Imana ikindi kintu nashimiye Imana n'ukuntu nkuko mwabyumvishije nagiraga ikintu cy'umusonga muri ngewe nkatitira cyane nkahora nifubika ibintu byinshi cyane suko nabaye mu ngo nyinshi zifite amazu meza anakomeye cyane ariko nta mahoro ntabaga mfite ku munsi naje ari mutse ku munsi wo kwa kane nararyamye nshiduka bwakeye ndavuga ni se noneho byagenze gute ariko kubera ko kanyamuneza numvaga mfite muri ngewe nuko nguko ko naje nuko nahageze yego reka tubaze ese ibi bintu byabaye kuri aba bana b'abakobwa bakaza ariwe basanga ibi bintu hari icyo bisobanuye mu buryo wari uzi cyangwa wari ufitanyeho ibanga n'Imana? Murakoze umuntu agira amasezerano menshi nkuko nigeze mbivuga kare Imana yajyaga ikunda ucisha mu kanwa k'abahanuzi kambwira ati wowe uzarera abana benshi abo ubyaye n'abo utabyaye kandi uzashyingira abahungu n'abakobwa kunyene nkabyumva gutyo avuga ati umuntu ukora ibyo abafite ubushobozi aba ari umukire mbese ibintu nk'ibyo ariko Imana ikambwira ati uzarera imfubyi ubwo rero iryo sezerano ryo kurera imfubyi nari hawe ndi umukobwa n'ubundi Imana ibimbwira ko impamagariye kuyikorera ndumva 2009 kuko ari wo mwaka nagombaga kurangizamo amashuri 6 yisumbuye ahubwo akaba ari wo mwaka nsubira kongera gukora indi trokome ya kabiri kubera ko ku bantu bamwe na bamwe bazi ubuhamya bwanjye nge na suspense imyaka 3 ntiga ndera umwana ubwo rero Imana ikambwira ati uretse n'uyu wawe uzarera n'abandi ubwo rero numvaga ko shobora kubona uwo murage wo kurera abana mfite nk'imyaka nka 50 ntuyi wanje n'umugabo byiringiro gadafite akazi nyine dufite byose ariko ejo bundi rwose ndatungurwa nsanga ibyo ndi gusengera sabira Imana ngo imere umugabo akazi ahubwo iri kumpa ibindi burya ibyo usengera se byubona ahubwo iby'Imana ishaka ntibyiguhereza ubwo rero nkuko Florence yabivuze Florence yakundaga kugira amaherekwa akayambwira ati narose uri kumbwira ngo sigara hano uteka ubugari nange ngiye kubagara ubunyobwa akabimbwira gutyo ariko mu by'ukuri Florence namugizeho amaherekwa ndi mu masengesho y'imisi 21 we yarambwiye imisi 2 ariko ngewe ndi kwashe nawe ubwo mbita mfatiraho ngakomerezaho noneho nkajya ndota dadi yari kumbwira ati nyamara nk'uru rugo dukeneye umwana se gute none akabimbwira nkabona isura y'uyu nguyu niri kuza ubwo rero nange ndamubwira nimaze rero hari umwana utujye mwana nakubwiye ngiye kuzamubwira azi shere arambwira ati nta kibazo yahise avuga ati nta kibazo ubundi umutware wanjye ni nta kibazo hanyuma rero ndangije mpamagara
Florence ndamubwira ati ariko wazatashye iwanyu nuko nyene nanamubwiye umwana ubona nuko nawe ahise abyakira atabikurura neza nuko abana nyene baraje ubwo yaje turi mu masengesho mu rugo njya kumwakira ruguririya mbese umuntu wese uje mu rugo kireka mugiye mu bindi ubundi ninjye ujya kumwakira kuko mba numva uwo mugisha wa mbere ari nge ngomba kugukorera ni kimwe na Laurence nawe yewe yaje afite imbumburi irimo ibyo kurya byo mu cyaro numva birandenze uyu mwana agiye mu rugo agiyemo bwa mbere bamutekereye ibyo kurya nari nikumburiye ibigori yewe dore ko nikundira n'imyumbati yego ko mana yanjye n'igisheke nabameruka kubona muri Kigali sanga Laurence uko tugiye kumutegera twari turi kumwe n'umutware ko tugiye kumutora kuri moto uko tumutekereje sikwaje ubwo urumva twarariye na yanzara nawe urabyumva nyene mu rugo tubona ibyo kurya rero aba bana uburyo bajemo ntabwo baje nk'abana badasanzwe kuko ubundi mbere yuko nyene umushyitsi aza mu rugo mbanza kumubaza uwo bazaba bazanye kugira ngo mbanze nsenge nkabute muri communication y'ijuru amakuru y'umuntu uje mu rugo rero iyo nza kumenya ko ari abana ataraba umugisha ubwo urumva nanjye mba narabakumiriye ariko mu by'ukuri ubuhamya bwabo bwambayeho shoke tangije ndababaza nariko ni mumbwiza ukuri mushobora kuba muzi ko muje mu rugo rw'ababosi mu rugo rw'abantu bakomeye mu rugo rw'abantu sinzi ukuntu nabo babyumvaga wenda bitewe nuko abantu batubona ku masosho media hari igihe babazi ko dufite uko tumeze ariko ikintu nashimiye Imana nka Laurence yari afite n'ubutumwa bwanjye bukomeye kuko Imana yamweretse ubuzima naciyemo kuva ngize urugo amakuru yaje yafite ariko uko yaje afite amakuru tuticaye ngo tuganire ntabwo yari kumenya ko mbana n'umugabo ugiye kugeza uyu munsi utagira akazi rero byaramutunguye biranamucanga mbese biramugora kubyumva ariko twicaye tuganiriye burya abakobwa na ba nyina nyine nawe urabyumva ubwo ngubwo dadi nawe yamenyaga amakuru yabo nyamuhaye ariko dadi nyuma yaho naho aza kumva ubuhamya bwabo aravuga ati Imana izatugirira neza niwe aherutse kuvuga ati atariko mana uwamakaziti ibi byenda abana bazanye byose nkabitwika nyene umva nanjye nyene banumva bindenze nibyo shimira Imana ndashimira Imana umutware yamaye umutima afite sinzi ariko Imana izabimuhembere kuko nukuri singe kubabesha numvaga mfite igishyika wenda mvuga ni wenda umugabo azatekereza ko ari rwa rukundo umugore akunda tukaba tuziranye ahantu hatandukanye nkaba narabimuhishe ariko aza gusanga mu myaka tumaranye tubanye sindajya kubwiriza mu ngororero ariko aza gusanga mu bitare by'amashyigaho njya gusengerayo kuko namaze kumubwira ko uyu mwana nyine ariyo twamenyaniye ubwo rero ariko ndashimira Imana aba bana bambereye igisubizo gikomeye mbese gikomeye nimbabwira ngo gikomeye ubundi nkunda umuntu uri sharp nkunda umuntu uri sociable ubundi abantu benshi bazi ko ku makamera ntaseka ntavuga ariko babiterwa n'akazi urimo gukora ariko n'abana beza n'abana bafite amaraso yahuye n'ayanjye n'abana bashobora gukosa bakaba bazi ikintu bita gusaba imbabazi ubundi muri kamere yanjye ndi umuntu ukunda gusaba imbabazi rero nabo nasanze uwo mutima bawugira n'abana dushobora kwicara twese hano mu rugo ari umutware wanjye ari musengeneza wanjye ari Jeanne d'Arc wanjye ari nabo buri wese tukamudekriva tukamuvuga uko ari
tugiye nko gutegura amasengesho, ubwo nyene ko tevebure y'umuntu wese tukayigaragaza, tukinjira mu masengesho buri wese abangamira undi, tumva dusasa inzobe, mbese iyo baza kuzara abana badasenga ntabwo twari gushobokana. Icyo nicyo cya mbere. Rero mu by'ukuri n'uyu munsi n'uyu mwanya n'ejo bundi ndashobora gushyingira, nkagaruka hano kuri kamera nta invitation, ndabyizera kabisa ntazakorwa n'isoni. Ibyo turabyifuza cyane kandi ndatekereza atari kera cyane kuko barakoze. Reka twongere turimo twinjira ku musozo, wenda mbaze Laurence, niki ubona cyari kikuzanye muri urugo, ubona umaze kugera kuki, uguwe neza ute, se umerewe ute, bimeze bite? Murakoze. Ikintu nshimira Imana cya mbere kandi cyanahindutse mu buzima bwanjye, ahantu nabaye mu ngo nyinshi zigiye zitandukanye, ntabwo nagiraga kwisanzura ku muntu muri njyewe. Nagiraga nyine umubabaro mwinshi, nkumva sinakwisanzura ku muntu nyine mbonye, yaba ari abana tubana, yaba n'ababyeyi twabanye batandukanye, nkumva nyine nta kwisanzura mfite muri njyewe. N'ibiryo byose ndiye nyine nkumva nyine mbiye ntabishaka, nyine nkabirya ari uguhatiriza kugira ngo nyine mbeho. Ariko ikintu nshimira Imana cya mbere, nyine nkigera hano muri uru rugo ibintu byinshi byarahindutse, nyine nagize umunezero, numva nyine mama mwisanzuyeho, abavandimwe nsanze nyine turakundana, nkababwira ikibazo cyanjye bakanyumva, twakusanya nyine tugasabana imbabazi nk'abagenzi bajya mu gihugu cyo mu ijuru. Mbese ikintu nshimira Imana, hano mu rugo tubana nk'abakristo, tukabana nk'abavandimwe, ariko igikuru nyine iyo tugeze mu mwuka tugiye mu gusenga, ibintu bya kivandimwe nyine byo mu rukundo tubishyira hasi. Ikintu rero nshimira Imana cya mbere, mu buzima bwanjye nakundaga kurwara mu nda cyane, nkababara cyane, nkarwara umutwe, nagiraga indwara zitandukanye, ariko nageze hano birahinduka nyine. Muri make ndashimira Imana ko yampaye ababyeyi b'umugisha. Mama n'umunyamugisha kuri njyewe, mbese yambereye byose kuri njyewe. Na dadi ndamushimira Imana ko yanyakiriye, kandi ni umubyeyi mwiza. Mu ngo nyinshi nagiye mbamo zirimo abagabo, ni itandukaniro riri hagati yabo nawe, kuko ni umubyeyi w'umugabo untega amatwi akanyumva, ni umubyeyi nabwira ikibazo cyanjye akagikemura, ni umubyeyi mbese atandukanye n'abandi bantu, we afite umutima utandukanye n'uw'abandi bagabo benshi inzi. Ndabishimira Imana rero, igihe cyanjye cyo gutabarwa cyari iki ngiki, kandi na mama mushimira ko yanyakiriye, nubwo byangoye kumubona no kumufatisha, ariko aho yamboneye nyine yanteze amatwi kandi ananyereka n'urukundo. Imana ishimwe. Laurence, wowe hari icyahindutse kuba wagera muri urugo, wenda ukaba waraje unanutse, ukaba warabyibushye, cyangwa se ukaba hari ibindi bibazo cyarahindutse ku buzima bwawe? Nari mvuze nti ese ubu waba warabyibushye, cyangwa se hari ibintu byahindutse mu buzima bwawe kuba wagera muri urugo, ku buryo ubona koko hari icyatumaga wumva ufite kiriya kintu kiguhatira kuza kubana n'uyu mubyeyi, ukabona ko wari umugambi w'Imana? Murakoze cyane. Icya mbere nk'uko nabivuze, najyaga ndyama nkatitira mu buriri bwo bwose ndyamyeho, nkarara nifubitse cyane. Icyo ngicyo rero ngeze muri uru rugo cyarahindutse cyane, ntangira kuryama bisanzwe nk'abandi natitira. Ikindi nakundaga kurwara mu nda cyane, ariko ngeze muri uru rugo byarahindutse. Ikindi nshimira Imana, njye nakuze ndya njyenyine, ariko nisanze ngeze muri uru rugo, rimwe na rimwe dadi cyangwa mami bajya baduha keya tugasangira ku meza, nkumva mbishima Imana. Mu ngo zose nagiye mbamo nukurya nyine gutyo nyine, umwe akarangiza nabwira ngo mwaramutse mwiriwe, ariko dadi mu gitondo bonjour, mami morning, nkumva nshimye Imana koko nako ngako nako nanjye nkagahawe. Ikindi nuko mfite abavandimwe dufatikanya mu buryo bw'umwuka. Mu rugo wacu dufite korali, turicara tugahimba indirimbo, tugafata umunsi tugasenga, tukabwizanya ukuri ku by'umubiri, tugasenga ku by'Imana, mbese nkumva biranshimishije. Ikindi nshimira Imana nk'uko mwabyumvishije, icyambere nasengaga ni ukuntega amatwi akanyumva, ariko umubyeyi wanjye Mukaribiya Pasikazi icyo kintu rwose yarakinkoreye, anega amatwi, ikintu cyose mubwira aracyumva. Rero nabyo mbishimiye Imana, icyo kintu byahindutse ku buzima bwanjye. Rero reka tubashimire ko mubanye neza. Biragoye ko muri iki gihe umuntu
afata abana bakuze nk'aba ndetse rimwe na rimwe ari igihe baba bagoye bijyanye n'ibihe bagezemo ku buryo bashobora kugutera stress atari n'abawe, ariko reka tuvuge ngo Imana ihe umugisha Mukaribya Pasikazi ku gikorwa gikomeye yafashe, yemeye akemera Umwuka Wera akabafata akabarera atari n'ubushobozi afite bukomeye, kuko hari uwabireba akibaza se uyu muntu afite ubushobozi bungana iki bwo kuba yatunga abana b'abakobwa nk'aba, ariko Imana ishobora byose. Reka rero turimo dusoza, wenda hagire mu magambo makeya hagira ubutumwa ugenera abantu, cyane cyane abantu bashobora kuba barera abana, ufite uburyo ari experience utangiye kugira, ibikugora ibigira gute, ndetse naho wabayihanganisha kugira ngo bakomeze umurimo mwiza wo kwita ku bana batari ababo. Murakoze, Imana iduhana umugisha. Yewe ubutumwa natanga nuko abantu bashobora kwirengagiza, ujya nta muntu wigira mu buzima, mu rugendo umuntu agizwe n'abandi. Impamvu rero umuntu agizwe n'abandi, tugiye mu buzima busanzwe, ubu ngeze ahangaha ntabwo ari iby'iwacu byankujije, cyangwa se ngo ibya papa na mama ntabwo ari bo bandeze bonyine. Hariho edikasiyo y'ababyeyi, edikasiyo yo ku ishuri, uburere nk'ubwo ngubwo. Ikindi kandi kuba nubatse urugo mu myaka yose ishize, ntabwo ababyeyi banjye bambyara aribo bankurikirana. Ni uvuga ngo ni Imana igenda inkurikirana, igakoresha inshuti n'abavandimwe, tukarya tukambara, ubuzima bugakomeza. Rero mu by'ukuri nge ikintu cyatumye numva umutima wanjye ukingukiye kwakira aba bana, nkumva nta n'icyo bintwaye, ni uko intambwe yose ngezeho byose mbikeshe ubuntu bw'Imana. Rero ubuntu bw'Imana bwatumye nakira aba bana. Ikindi kandi Bibiliya muri Zaburi igice cya 41, Bibiliya iravuga ngo hahirwa uwita ku mukene, Uwiteka azamukiza, gutyo iryo jambo rirakomeza. Rero Imana ikunda imfubyi, Yesu akunda imfubyi, kandi umuntu urera imfubyi aba ari kurerera Imana. Rero mu by'ukuri nshatse navuga yuko buriya Imana iminsi yose ndeze aba bana izaba indimo y'ideni, umwenda, kuko niyo ndi kurerera kandi n'abanjye, shingiye ukuntu ibarera mu myaka yose maze nkora ubutumwa, inderera, siga abana nkabasigira musenyereza wanjye, nkagenda abana bakaba bakuze, numva ari Imana. Rero ngewe mu ruhande rwanjye ndimo nderera Imana, ntabwo ndi kwirerera, kuko twese tuzajya mu ijuru. Ikintu nahugurira abantu baba ari abafite abakozi nkanjye, ntabwo Imana igeze imbwira ko ntazigera ntunga umukozi, kuko na musenyereza wanjye tubana imyaka ishyika muri 7, ntabwo nabona amafaranga muhemba. Iyo nambaye arambara, iyo turiye ararya, kandi ubona ari umwana uguwe neza, nta n'ikibazo afite. Ndabishimira Imana. Rero ngewe ndimo nderera Imana, ariko mukorerera Imana ni iminyago nifuza kuzajyana mu bwami bw'ijuru. Imana iyigeze imbwira ijambo rimwe, irambwira ati Mukaribya ntikarame, ati uburyohe bw'ibiryo ubwumvira he? Ndavuga ni uburyohe bw'ibiryo mubumvira mu kanwa, nta handi. Ati none se uburyohe bw'ijambo ryanjye ubwumvira he? Ndavuga ati mbwumvira mu mutima, kuko mba nateze amatwi kandi bikampesha inzira y'ubugingo. Irangije irambwira ati none se kuki abantu bimana ibiryo? Kuki abantu bimana ibiryo? Mu by'ukuri abantu bakunda ibintu ntabwo bagira umutima wo kurera. Abantu bakunda ibintu ntabwo bagira umutima wo kurera, kuko aba yumva ibyo agiye gutanga kuwatabyaye. Ariko hari n'umuntu uvuga ati nimfashe imfubyi ndaba mfashije Imana izanyishyura. Ikintu rero kindi nigiraho, nibyo njya nkunda kubwira aba bana, njya nkunda kubabwira ni mwabana mwe, nejo bundi shobora gukugwa mu mubiri, namwe mukazasigara murera baba batoye ndi kubyara. Ati rero mwebwe ntago muzi cyatumye Imana ibampa, ariko hari igihe kizagera mugende mubimenya ibintu nk'ibyo. Rero nk'urugero
nk'uburyo Imana nakoze mu bukwe n'abantu. Rero ibyo Imana yangiriye mbigiriwe n'abantu, ngomba rero no kugira ngo nanjye mbyiture aba bana nabo bazabyitura iki abandi. Barabizi nkunda kuba mu buryo bwo kubigisha mu buzima busanzwe, nkunda kubigisha mbategura ejo habo hazaza, kuko ngewe reka mvuge ngo ndi gukura ntago ndi gusubira inyuma. Rero umuntu wese urera umwana atakuye mu mubiri ariko akamukura mu gise cy'amaraso ya Yesu, ndashaka kumubwira yuko ingororana azabona atari izo urubyaro rwo mu maraso ye, kuko niyanariki ngewe yangewe. Ariko Imana iravuga ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Rero itegeko shingiro ry'umwami Imana cyangwa se ry'Imana ni ukwita ku bandi, ariko itegeko shinga rya Satani ni ukwikunda. Rero niwikunda uzarera abawubyaye gusa, ariko nukunda Imana uzarera n'abandi ubyaye. Umuntu wese ufite umwana arera namwicaze ye guhita mubonamo defo runaka. Umwana arigishwa, agahugurwa, akanakosorwa, kandi iyo umwana abona umwitaho nawe agenda agira ipfunwe by'ibibi akora agahinduka. Rero kimwe n'ibyo byose kubifashwamo n'Imana no gusenga, kuko uzi umurimo ukorera Imana, Imana izaguha ubugingo buhoraho. Imana iduhana umugisha. Turabashimiye kandi mukomerezaho, muzabona ingororano z'ibyo muri gukora, kandi muzagira umugisha kuri mame wanyu nawe abagireho umugisha. Nicyo twabifuriza nka Vision TV. Murakoze namwe kuri Vision TV, Imana ibahe umugisha. Kandi mu by'ukuri nk'abazadukurikirana cyangwa se nk'abifuza kugira inama, siritu nk'abana b'imfubyi bari mu buzima bukibagoye, ni ukuri dufite ibyo twababwira. Ndazi ko mbere na mbere muri Yesu hari ubuzima. Imana iduhana umugisha.